baha bimeze bite mi Rwanda igicuku igicuku ngo fashe igicuku kiniho amfashe neza ubundi ibintu byo bitanga igicuku kiniho anyway bimeze bite bro bo meze neza ndashima na vraiment narive witabiriye the Trace Award ni birori byiza nabonye nawe wambariye akwambaye neza kero by the mess cyane sanjewe umuntu umweru ako no kuva kera wambaraga cyangwa sumuka uhita yanjye ubundi nta kindi nake bimeze bite se mwiminze bo ndashimana ntabwo ndwaye nta kibazo mfite cy'ubuzima so yo umuntu ubukebukira ashima imana okay so rero ndashimana nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye umuremyi wanjye nasubiye muri yose navuye muri yarasa gira ngo ku bwarugaje ari wabivuye no rwagi nagize nuzaragize depression ye asarugaje gute depression cyane bro urumva nabwo bashaka kumutindaho cyane ariko iyo umuntu akijijwe ashaka imana ashaka kuba umukristo yagera nagasanga icyo ye expecting kubona sicyo gihari ahubwo agakoreshwa mu bindi bintu navuzeho ntari busubiremo ni depression d'abdance ku nzira aba ariko uyu munsi nago nigeze mva muri Yesu ndi umukristo wemera Yesu Kristo umwami n'umukiza we kandi usenga igihe kirekire cyane usenga igihe kirekire mva mu mana rero ntabwo wigeze ujya kure y'Imana ntaka ibintu bya gospel wigeze kumbwira ko ushaka gukora gospel hari n'igihe twigeze kubitananya muri murakora sinema umbwira utari ko ndana recording aka album ka gospel mw'iminsi igeze ngo nakwetse studio yange nziza mu rugo kigeze warayimbwiye urimo kuyubaka bo actually gospel ni ubutumwa bwiza so nk'umuhanzi rero iteka ryo ushobora guhagarika umuziki ukawuvamo ariko wo ntukuvemo iteka ryose duhora twandika espresso ziraza ukandika ukabika mfite indirimbo nyinshi cyane ziri coding zanangije maze nka Bob Pro yabikubwira ariko ntabwo gusohoka gusohoka urareba akazi mfite by'amafilime kubihuza no gusaba filime promotion gahunda zibane nyinshi cyane ariko kubihuza nyine ugasanga byabaye ikibazo icyo gihe rero iki gufite akamaro cyane n'icyo uha umwanya kiri kukwinjiza kigutunze muri iyo minsi ariko gukora imiziki ya gospel nzayi uko byagenda kose ngiye ntabwo nzabaho nafite indirimbo za gospel ntabwo uzaba udakora gospel byanze ukunze nzayikora igihe kizagera nkusohora indirimbo za gospel nubwo nazi ngo ni ryari muri sinema bimeze bite sinema ni neza cyane ariko maze iminsi ni gusohora filime gusa nsigaye nkora filime ikarangira nkayigurisha nkora filime ikarangira nkayigurisha ubu hagezweho iyi ubu ngubu hamaze iminsi ariyo bita my ex boyfriend ubu rero hari izindi zigiye akokeza kumbwira ko ari na story y'ubuzima bwawe aya ntabwo ari yo njyewe gafite kimenyesha mfite mbaya sebrezi mfite iyo bita true love niyo y'ubuzima bwawe mfite yitwa superstar mfite ex boyfriend urumva neza umaze gukora filime zigera muri enye kandi z'amasizon umuziki bino bya sakira wabivuyemo burundu ndazifite yuko zirabitse ese byose uzabikora njyewe mfite proje zigera muri enye zirangiye indirimbo zirangiye zinabitse za bahatima zanjye njyenyine ndazifite indirimbo najya kwa Nizbit rakumvisha indirimbo ujye kwa Bob Pro rakumvisha indirimbo noza papito yakumvisha indirimbo ndazifite no kwa Majid Black ari indirimbo mfite indirimbo ariko utasohora nasohora kubera iki sometimes mu kino kibuga nkurikije igihe nakiviriyemo cy'umuziki ntabwo bize kucyananiye kuko njye nta kibuga cy'i Kigali ntabwo cyananiye umwana wo mu rugo ariko bitewe nanone n'ibyo ndi gukora kuko nabikubwiye umwanya mbana muto kandi umuziki bisaba kuwuha umwanya urabizi kugira ukore hiti bisaba kuha umuziki umwanya wahaye umuziki umwanya rero ndacyagushaka nkasanga buracyari ikibazo ariko igihe cyose umwanya nzawubonera nzabatamo umunsi uzafata umwanya ntabwo bazanye bagenzi bawe mwabonanye muri Just Family harimo ubwo ndahera kera Kim Kizito harimo Jimmy harimo Courage harimo na Chris warijemo nyuma bose banyuze muri Just Family muravugana abenshi ntibarina uretse Kim ariko abandi bose turavugana Kim kuki mutavugana bo Kim sinzi kuko kuva yagenda ntabwo ndamenya sinzi numva ngo mu France sinzi na action ntabwo bose baragiye bose baragiye ni wowe usigaye ningiri Kigali ega njye ndikavuga Chris aba muri Amerika Jimmy muri Amerika Project South Africa na Kim Burayi wowe i Kigali ushaka kuhaba kwetu kera wigeze kumbwira ngo Just Family irasenyutse ngo ariko n'ubundi ni wowe uri Just Family ninge ko iyo mbonye mbona mike hari amajoro ntajya nibagirwa iryo joro sinaryibagirwa ariko yemeye ko mbwiza ukuri tuba twarari amajoro menshi cyane tugakora ibintu byinshi twakoze ibintu byinshi cyane kugira ngo abandi hari ya Just Family yasenyukiye usibye kubeshya nubwo nyuma yagiye ibaho ikagira gute hari yasivugo byarangiye hari niho byarangiye ubu
Emi nako biba byari byoroshye ene bahati twadufitanye amateka maremare nkuko tubivuza aho hantu ni muhamenye tuzabibabwira next time ni story yange nawe tuziranye ni story ndende indi page rero mukanye umuntu aranyongoreye nama mu gusoye muri sale shishi tabona umuntu aranyongoreye nshatse nanamuvuga ariko reka mwihore aranyongoreye ati batafite ubukwe iyo nkuru ni impamo ako se makuru agenda ati senga cyane kandi numunda wamfashije guhindura ubuzima bwanje mpinduka izo ndirimbo nkubwira nakoze harimo imwe mu ndirimbo namuririmbi zitaraso yitwa gutugwa ni soka nzahite nyu izasoka cyangwa se mu bukwe nzaye uko byagenda uzayiririmba ake mwamenyanye ryari mumaranye igihe kingana gute tumaranye igihe kinini cyane like almost 3 years mukundana cyangwa mumenyanye dukundana mukundana igihe kingana iki mumenyanye igihe twamenyanye nk'amezi nk'atandatu nyuma y'amezi atandatu uhita ufatira umwana w'igihosi umuntu w'umukristo usenga cyane yabigoye kugira ngo yizere abantu nk'atwe kuko dufite image abastari ni general dufite image mbi muri public muri audience ariko uko batuzi siko tumeze ko batuzi uburyo butandukanye nuko tumeze batuzi uko tubona ku mavideo batuzi muri imagination hari ukuntu imagine umuntu bitewe nuko umuntu akaba atuye ahantu n'indaya n'ikirara just cause is a star ukumva ko kora umustari n'indaya n'ikirara n'umusinzi na by the way namenyanye n'inzoga ntabwo nahakana ko ntabaye umusinzi ariko ndashima Imana ko uyu munsi nakinywa inzoga yazigukuyeho ntabwo ari wazinkuyeho kuko nawe yarabizi ko nzi ari kugusenga njye nsiga nsenga cyane hari ukuntu ureba ubuzima urimo actually ikintu cyatumye mbwa kunzoga kanye kubwira njyewe mu minsi yashize before the end of last year mbere y'uko umwaka ushize urangira natangiye kujya nsenga cyane muri Women Foundation noneho ko njya gusenga niho wakuye umugeni oya nagiye mufite ko natangiye gusenga last year okay kandi we tumaze imyaka itatu njyewe twatuziranye ahubwo noneho nagiye gusenga cyane nagiye gusengayo nzi ko ndi umusirimu badanje w'umwemezi uri icyamamare ngezeho nsanga ahubwo hariyo abasirimu bandenze umusirimu rero burya nahisemo agaciro rya jambo yanga yigeze kuvuga nyakwigendera avuga ati umukristo umusirimu wa nyawe w'ukuri ni ukuba muri kirisito kubera ko nta muntu wo muri kirisito uzasanga na hangover nta muntu wo muri kirisito uzasanga yaraye amajoro agenda ahunyiza nza gusanga iyo uri simati utanywa n'inzoga ugira po nziza igihe cyo kuruhuka none ukaba waba umusimu wa nyawe icyo ngicyo cyatumye rero ntajya kwiga kureka inzoga nta taci irimo kugira ngo uzireke nta ruhara bifitemo mbo nk'umukristo ntabwo azinywa nta nubwo azikunda kandi byaramuhangamiraga kuba nkunda nayo nywa inzoga ariko nabwiza zimbuza kuko we yarabizi ko wenda yesu cyangwa se kirisito igihe nikigera azamfasha nkareka inzoga so rero gahoro gahoro mfite n'abantu bagiye bansengera abapasita dada ndabashimira cyane pasita hari abantu bagiye bansengera nyine bakamfasha muri urwo rugendo ko wahindutse ni nayo mpamvu tudaheruka nahangana uko duhereye muri award ariko ubundi ngewe kumbona mu kabari biragoye ubungubu nshaka ni mu rugo nshaka ni gahunda twahanye gahunda ni mu kazi akishoye kugira ngo uzapfe kongera kumfatisha muri bya bigare by'amajoro ntabwo bisobanuye ko inshuti zanjye naziretse turacyari inshuti ariko za gahunda z'amajoro n'urundi rugomo ntizikizigihe uribuka umunsi wa mbere wahuye n'umukunzi wawe ndatanga fiyanse wawe hari ryari
hari 2020 na 20 ya mwahuriye heba twabure ku telefone nafata icyemezo so iyo yerekana ntabwo natinze kurigira nase ndigira ngize n'amahirwe mu yerekwa ryanje ndemerwa okay uwo munsi kuri telefone a nyine haciye haciye telefone ukavuga imisanzu nyine telefone ubwo mwahujwe nanduko bonu umushuti wanje nawe twaduhuje tukonekta bisanzwe ufata kanimero ufata kanimero njya muco kuzago gutereta urabizi musore nyine tereta you know twaterese kenshi kubyo kutereta ntago ari cyo ntubikigoranye kujya kwishuri ngo gutereta oya okay sore bije kiragera ni bihe bintu byagukuruye kuri we nzi kwakundanya n'abakobwa benshi kandi babeza atantu harimo n'ibyamamare harabuze tuziranyeho harimo na nyakwigendera Imana imuhiruko ridashira Sandra hanyuma niki kintu cyatumye ufata icyemezo mu bakobwa bose mwakundanye bimu bakobwa bose muziranye havuzwe ba Jessica havuzwe bande nta nubwo narambira n'izina rye by the way niki kintu cyatumye ufata icyemezo ukavuga uti n'uyu nguyu cyambere urumva twatumaze igihe tuganira cyo ni kimwe icya kabiri nge nawe tuvuka itari kimwe tugira BD umuso okay 22 kwezi kwa 11 no twabibwiye nari mubwiye yamaje igihe mvukira ndakimubwira ahita avuga ati no on my BD ndavuga ati no wapi nese nawe uvuka itari kimwe yate ibyo kintu cyose kidukuru mitavuga ati okay ni wowe rero ni wowe ni wowe rwose ni wowe ariko ni byinshi ni umukobwa munyamutima ni umukobwa utabarizwa muri showbiz ni umukobwa ngene narasabye Imana avuga ati mana ndagusabye nubona igihe cyanjye kurongora kigeze uzaba umuntu tudahurira mu kazi kamwe tutabanye muri showbiz ikindi uzaba umuntu w'umukristo wamfasha nibuze kuko buri akangwiza kuri eme iteka ryose abantu babibiriro by'abandi bantu ngenzi wakubera ikiraro cyangwa se wowe ukambera ikiraro cyane akenshi rero iyo uhuye n'umuntu w'umukristo wowe utari umukristo byanze ukunze byanze bikunze iyo uri wa muntu nawe ufite umutima ukunda gusenga kuri Imana uwo muntu aragufasha ushobora guhinduka kubera we kuko njya gusenga bwa mbere nambwiye ngo ndakugurira Heineken oya da ati mbabara uzujya gusenga ndakugurira Heineken ati njye mbabara uje gusenga n'uvaye n'uvaye nkwemereye ndagukaraga gacu ako no ngo nagarari mane cyo kibazo kandi retse inzoga ugazagukaraga gasito ariko nakibazo cyane nkwagaye nyinywa uburaga icupa urumva no umuntu mbega nge nawe hagati yange nawe hari harimo ibintu bizima kwanga okay ngo birimo ubuko ni ryari rero bose bivuge cyangwa umukanye usase nabonde kuko je ku serve the date je kwisora bivuge ubuko leta cyane 5 kwese kwa 8 okay yes 5 nejo bundi bayo nejo bundi byarangiye he urumva rega mbere ko usya save the date hanze ari ibintu byinshi cyane hari ibindi wakoze ubwo murenge wasaga nabo baraburangije oya eh nje rega kumbwisuka umugore nje kurongora ndamukunda kandi diplaudie nabo ni plaudie so nta mpamvu yo guhisha ibintu ntabwo muryarya ntabwo nigeze mutetera nyuma nta mundi mukobwa kurande nigeze mbesha ngo nzakurongora kandi uwo beshi ugahita gutamaza uwo ubona beshi kano kanye ndi muri commentaire antamaza so rero umugore wanjye ndamukunda cyane ku buryo imyaka 3 urumva ni myinshi ndi proud ne nta mpamvu yo guhisha ibintu byanjye byose bizaba ku karubanda muza nansa tumira abantu baze tuzaza tuzabukavaringa koko muzabukavaringa mwivunyo okay anyway felicitations ku ntambwe nsha navuga ku ntambwe nziza uteye hanyuma yitwa gute rero yitwa Cecile umugore wanjye Cecile yeah wow iryo zina ubwabyo ririvugira yeah yitwa Cecile umva Cecile na Jean Baptiste ni ya myaka ni iki ni nura gusa abo I really love her for sure kandi nawe anoke ankunda cyane so twarahuje ibintu bitanu atandukaniyo n'abandi bakobwa ibintu bitanu buriya rero kwako bitanu atandukaniyo n'abandi icyambere cyambere gitandukaniyo n'abandi nuko ariwe nahise mukubana nawe okay icyambere cyakabiri icyakabiri nuko ari umukristo icyagatatu icyagatatu nuko alankunda love me kandi na plaudi yanjye icyakarinda mukunda icyagatanu turakundana
nagushaka kubura ibisubizo. So kuba ku rugo n'akazi kari kenshi n'ubusanzwe biribuze kukorohera gukomeza muri kariyeri ya showbiz cyangwa ugiye kuba umukristo mo gacya urebe n'urugo? No, kuba umukristo byamfasha gukora kariyeri neza. Ari nacyo kintu nshaka, hari proje mfite, hari proje mfite nshaka, nashaka nanzi ko nzayitangira uno mwaka, ariko sinabikora, nzayitangira umwaka utaha. Se nyivuga izina proje yanjye. Wayivuga ubishatse. Ni proje ndi gutegura yitwa Rwandan Superstar Worship Gala Night. Rwandan Superstars Worship Gala Night in each and every categories. Okay. Abantu bose afite aho bahuriye na gospel. Yes. Para no kuramya no gusimba. Apana nibyo. Numva ngo nijoro. Nijoro rihariwe. Nkuko tuzi ko buri mwaka mu Rwanda haba amasengesho yo gusengera igihugu cy'u Rwanda. Ndashaka no gutegura proje every year. Tuzajya dufata umunsi umwe kuba stari bose mu Rwanda. Buri musitari wose mu Rwanda. Muri buri kategori umunyamakuru, umukinnyi w'umupira, bose bakaza tugafata ijoro ryo kuramya no guhimbaza. Tugasenga Imana. Kugira ngo ibyo yes nibyo turaririmba tukina amafilime ariko se hejuru yo gukina filime no kuririmba hari Imana. Rero biba byiza iyo ibyo ukora byose wiragije Imana. Ukabishinganisha Imana. Kuba umustari ntabwo usobanuye kutasenga. Kuba uri Riderman, uri Tom Cruise, uri The Ben, uri Chris Izurinde ntabwo bivuze ko utasenga. Nuwa ufite dreads and how you can come ukicara ukumva ijambo ry'Imana ugasenga none ugashinganisha akazi kawe mu Mana. So, iyo proje rero ndi kuyitegura ndayifite yanditse ariko simuzahenye umwuka byanjye simuzahenye ibahenye ntimuzibe babye ndararayivuze. Yes. Ariko mbivuze gutyo kubera ko warumbajije ngo ntabwo biri buze gukora n'akazi no gukizwa gusenga Imana bizamfasha kumanajinga ibintu byose. Okay. Kuko nge nizera mu Mana. Yes. Okay. So, gatoya ndi kugana no kumusozo dutangira n'ubundi wavuze uti ntangira kujya muri Yesu nge nibwo nkuzi. Yes. Na Pastor Rugagi mutangira na sinzi nari Pastor cyane. Rugagi natangiye gusenga cyane nge nakuri. Ndavuga ujya cyagiye nyuma y'umuziki. Cyagiye nyuma y'umuziki urumva nge nagiye nakijijwe numva nshaka gukizwa. Nsengera nge ahantu mu rusengero usanga ntabwo uhagira depression. Ufite impamvu nari nkubaje icyo kibazo. Yes. Sore ntago nashaka kugusubiza ubwo inyuma, ahubwo nashaka kukubaza ni gute wakize depression wakuye kwa Rugagi. Kubera ko nge nawe turabizi twaraganiriye lot of times, nagiye ngiye gukizwa nkubitanirayo n'ibintu bimeze nko gutwika iki, ibyo gukizwa bivamo ahubwo biba business. Yes, birira mu muziki muri sekira. Tumusubira mu muziki muri sekira. Yeah. Ibyo gukizwa bivamo depression wakize gute bro? Ah, depression cyambi Imana irahari. Imana ibaho. Kandi uko hari abakozi abiyita abakozi b'Imana batari bo, hari n'abandi banyabo. So nta kintu kimwe kigukiza depression keretse ku iyo ugize amahirwe ugahura noneho n'undi mukozi w'Imana wanyabo. Wa wundi ubona ko ari umukozi w'Imana, uwo ni we ukiza depression. Okay. Ikigorane kimwe ugorwa no kujyayo gusubirayo kuko urabanza ugategeka ati ah bya bintu by'abarokore bya bintu nagiye mu depression ni bya by'abantu babashaka amafaranga babeshya bisikoroka abantu ni kubyumva kuko bahuriyemo nabyo. Ariko iyo ugize amahirwe n'ibyo nkubwira ukagira umufasha cyangwa se ukagira umuntu umuganira uko ugerageza kugara muri kumotiva kurumva nkanjye nagiye gusengera kwa muri Women Foundation bari muri 7 days of worship ngiye gusengayo umudamu ambwiye ngo rangurira Henrique nagiye kubicyaka yumva ewa ndanamugora cyane rwose nambwira ati yampe mbere yamaye n'itike nambwira ati mbase nkushyiraho n'itike transport. So ariko nagezeyo ntangiye gusenga umunsi wa mbere wa kabiri nijyanayo gatatu ndavuga ati hano hantu hashobora kuba hari Imana. Najya gukekeranya kane gatanu ukwezi kurashira ukundi kuraza mbona hahantu noneho biratandukanye cyane bitandukanye na hahandi mbwize ukuri Emmy buriya nazanye umuntu ukubeshya umuntu w'Imana Imana ibumunsi niwo matabatsi wasambana byanze kunze igihe runaka kizagera niba uzakizwa kizagera ukizwa. Okay. So rero ngezeyo mbona hari Imana najya gusenga najya guhura n'abandi bantu benshi cyane baba mu Mana mbona none ko hari abantu bazima bagikorera Imana kandi kuko barahari. Yego. Mita nkwamira yo gutyo ntangaje senga ntabwo byambujije gukora filime zanjye gukina filime zanjye. Okay. Ntabwo byambujije kujya muri studio nkuru indirimbo izo zose nta kintu kimwe byanyiciye ahubwo byatumye njya ku murongo njya kuri discipline
ntangira kubaho bwa buzima no nubwo kubansa neza kutaramo kabare hangover za buri gihe nyine bitangira kugenda bishira bigabanuka so nuko rona nakize depression nuko waje gukira depression kwa Apotre Mignonne niho yakiri siho so many foundation yes niho bavuga ngo byo ngo barazihakirira nuko riko se kandi barahantu ngiyewe kuva natanjya kwasengera I will appreciate if you must call the Yovira Haji Shukirango, Washiko, Waranus, Naranus. So, Gayungo Correro, Bahati, after Kamunani, and where are no memusira? Emma, fashion. The Kamgizukuri. Now go to Kuranjizino ceremony, Awadi to the Cosino interview. Kobe Kujin, no, Kuranjiz, the Mitanjin. Nichichin, Ucho ariko kubera kubizi ko ariko twigeze kuvugana na ko ngutinya nawe kandi ugomba kuntinya nani wagutinya wagutinya wakoze cyane my brother wakoze cyane ku iyo interview kandi nibaze kubyiza biri imbere amahirwe masa mu rugendo rwo kubaka we are here to support erega muri just family njye warusigaye kandi harya niwe wenyine you know bro ariko cyane cyane ko nange wari muto muri bo barya yeah sure Eh okay so reka tukuje inyuma none nawe rero umunyi inyuma ndamunsengere ariko hejuru bya byose imana nikora byose ndekutegura ubukwe ndakeka ko bizabyiza nzabatumira icuti zanje zitubonana tuvugana nzabatumira abafana banje bankunze muri just family bankunda muri filime sinzi uburyo nzakoresha ngo batumire ubwo namwe nyine uburyo uzakoresha ninge uzabugena nzandika inkuru bazi kereka nushyiraho ababounce Anyway, wakoze cyane bro. Thank you, brother.